reka tukubwire ko isango ari ingiyi isango ni ingiyi twari kwabwiye tujye gutumira umujyi wa Kigali ukaza gusobanura ikintu cyitwa manegeka n'uburyo abaturage bagiye kwimurwa mu manegeka umuyobozi rero w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imibereho ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali yahageze yasesekaye ubwo rero isango ni ingiyi reka tumwakire muri studio za BTN turakwakiriye docteur yego abaturage nibyo bibazaga ngeka ko mugiye kugenda mu busobanurirwa byinshi bitandukanye ese abaturage bagiye kwimurwa ni bande ese amanegeka ni iki nibyo turaza guheraho kugira ngo umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imyubakire agenda abasobanurira abantu bagiye kwimurwa ni bande ese biraza kugenda gute biraza gukorwa gute nyakubaha vice mayor turabakiriye ariko mutangiye mubwira abaturage abagiye kwimurwa ni bande ese bazimurwa bate murakoze cyane basabwa kwimuka bakimurwa ubuzima bwabo ndetse n'ibyabo n'abari ahashyira ubuzima bwabo mu kaga akunze kwitwa mu manegeka aho ni hehe na hari ubuhaname bukabije bufite hejuru ya 50% ndetse na hari muri hagati ya 30% na 50% ariko hubatswe hatitabwa ku miterere y'aho hantu bityo inzu zihari zikaba zishyira ubuzima bw'abahatuye mu kaga bityo niba icyo gice cya mirongo kiri hagati ya 30% na 50% ari igice cyagenewe guturwa icyo gihe nyir'ubutaka abashobora kongera gusaba ibyangombwa byo kubaka akubaka inzu igendeye cyangwa se igendanye n'imiterere y'aho hantu abandi basabwa kwimuka n'abari mu manga z'imisozi ahari ahamanukira amazi zahari za ruhurura aho buriya muri 5 meters kuri ruhurura umuntu nawe abari ahashyira ubuzima bwe mu kaga nabwo basabwa kwimuka ahandi ni abakigaragara ko bari mu mbago z'igishanga ndetse no mu mukandara w'igishanga zira 20 meters uvuye ku gishanga abo rero basabwa kwimuka bakimura ubuzima bwabo mu rwego rwo kurengera ubuzima bwabo ndetse n'ibyabo kuko ikigo cy'igihugu gishinzwe gifite iby'ubumenyi bw'ikirere mu nshingano kitwereka ko iyi mvura y'umuhindo izaba ari imvura nyinshi cyane ndetse izanaza kare bityo tukaba dusaba ko abantu bakwimuka hakiri kare imvura itaragwa uvuze wenda abaturiye ruhurura hari abantu batuye ruhurura ko zubakiye izi ngizi zikoze neza hakaba n'izindi zagiye ziterwa wenda n'amazi aturuka mu misozi ese bose bagira bazagenda ni ukuvuga ngo hari ruhurura dufite nyinshi zitubakiye ndetse n'izigenda zirema umunsi ku wundi mu by'ukuri muri iyi gahunda yo kwimura abantu cyangwa se kubwira abantu ngo bimuke kubera kwimura ubuzima bwabo kubera ibiza twagiye tubageraho ku buryo izo ni za ruhurura zitubakiye kuri ruhurura zubakiye zo hari metero zagiye zisigwa z'umukandara w'iyo ruhurura aho dusaba abaturage n'ubundi nazo kutazototera kuko iyo urimo uzototera uhubaka cyangwa se uhashyira ibindi bikorwa bishobora gutuma aha hantu hakoroha nawe hakaba harinduka bityo bikaba byashyira ubuzima bw'umuntu wo muri ako gace cyangwa se uhagenda mu kaga ubwo rero tuyinjiye mu kiganiro nyirizina ngo bisi ari kugenda tuyobora tujyana uburyo cy'abantu bagiye kwimuka hari abantu bimutse mu kwa gatanu bimuka kwa gatanu n'ubundi ese aba bantu bari he kugeza ubu muri Gicurasi na Kamena habayeho imvura nyinshi yaguye cyane cyane mu bice by'uburengerazuba n'amajyepfo y'igihugu ko buriya mbere y'uko Nyabarongo igera muri Kigali hari imigezi yisuka muri Nyabarongo iba yaciye mu turere tugera kuri 17 two mu ntara y'amajyepfo intara y'uburengerazuba ndetse n'intara y'amajyaruguru bityo muri icyo gihe twagize imvura muri Kigali itari nyinshi ariko tugira ngo imvura yaguye mu ntara y'uburengerazuba mu mateka bitwereka ko ari bwo bwa kabiri yatumye revo cyangwa se ikigero cy'amazi y'umugezi wa Nyabarongo ku kiraro cya Nyabarongo cyambuka kigana muri Kamonyi kivuye mu kagari ka Nyabugogo na Ruriba muri
murenge wa Kigali nibwo bwa kabiri byari bigaye mu mateka ko amazi yigiye hejuru aho rero byatweretse ko icyo gihe hari ubuzima bw'abantu benshi twari kubura ndetse dutangira gahunda ku bufatanye n'abaturage n'inzego zitandukanye za leta kubarura imiryango iri ahashyira ubuzima bw'abahatuye mu kaga mu by'ukuri tubarura ikigaragara nuko ibibanza birenga 2024 mu mujyi wa Kigali ndetse n'inzu zirenga 2027 iyubaze mu mujyi wa Kigali mu mirenge 35 ubona ko ari byo bintu bigaragara ko biri ahashyira ubuzima bw'abahatuye mu kaga ariko wajya kureba ugasanga hari ibishobora kuba byakongererwa ubudahangarwa ndetse hakagira n'imishinga ibishobora kuba yahakorwa kubera ko aho hantu hagenewe guturwa bityo hakagarura ubuzima ndetse n'abantu bashyiramo izo mbaraga bakaba bashobora kuba bakomeza kuhatura ariko muri icyo gihe twabaruye imiryango irenga 2007 yari ituye mu nzu nyine zirenga 2007 yo yari iri ahashyira ubuzima bwabo mu kaga ku ikubitiro abarenga 4,200 biganjemo abakodeshaga barenga 75% bahise bimuka hanyuma dusigarana abarenga 3,330 nabo turimo dukangurira kugira ngo bimuke mbere y'iki gihe iyo habayeho gahunda yo kwimura abantu ubundi yajyaga ikorwa gahunda abantu nyine bakimurwa bakavura mu manegeka ariko kuri iyi nshuro byazamuye ijwi cyane aho abaturage batabashije wenda cyangwa se batasobanukiwe neza gahunda yo kuvanwa mu manegeka ngira ngo nyuma y'uko imvura iguye abaturage bahasiga ubuzima abatangiye kwimurwa bumvaga biramanta batabifashe neza batabyumvishe neza bamwe badashaka no kubyumva ngira ngo n'ubu ngubu muri gahunda muri gukora hari abatari bo kubyumva ese mwebwe mukora iki kugira ngo mwumvishe abaturage yuko iyi ni gahunda ya leta ariko wenda nanone nabo babyumve niyumve ko ari uguhutazwa kuko mu bibazo dufite ahangaha bari bugaragaza akarengane kabo yuko barenganyijwe yuko batabateze amatwi yuko batabahaye wenda uburenganzira bwabo ndabizi ko biba bitoroshye ariko mwebwe noneho mukoresha iyi strategy kugira ngo nkange Latifa ugiye kwimurwa mu manegeka ngende kandi ntangingimira Latifa biravuna ariko birashoboka ndetse biranumvikana igishoro bura dufite gikomeye cyane n'ubuzima iyo ubuzima buzimye n'abawe basigaye warufashije kugira ngo babeho batangira guhura n'ibibazo igishoro gikomeye n'ubuzima ari nayo mpamvu muri iyi gahunda twereka abantu ko agaciro gakomeye ari ubuzima naho ibintu byo ni ibishakwa mu by'ukuri gusobanurira umuntu ko agomba kwimura ubuzima bwe akava ahashyiraga ubuzima bwe mu kaga biragoye ariko mu buryo dukoresha harimo n'ubu ngubu nyine bw'ibiganiro turimo dukora ku mateleviziyo na radiyo ndetse n'ibindi bitangazamakuru byandika bitandukanye ubutumwa butangwa ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo dushobore gushyika kuri buri wese utuye mu mujyi wa Kigali tugakoresha inama duhuriramo n'abaturage cyane ko muri iki gihe umujyi wa Kigali turi no mu bukangurambaga bw'isuku ndetse no kwegera abaturage mu rwego rwo gukemura ibibazo ko dufite n'ubukangurambaga twatangiye ku itariki 23 Nyakanga bwo kwegera abaturage mu gukemura ibibazo bafite tukabasanga mu kagari so iyo tuhageze rero n'ubwo butumwa turabutanga ni umwanya mwiza wo gutanga ubwo butumwa bwo kugira ngo abaturage batuye hashyira ubuzima bwabo mu kaga bimuke tukiri mu gihe cy'izuba tutarinjira mu gihe cy'umuhindo ndetse n'ubundi buryo dukoresha ni inteko z'abaturage tugakoresha ibyiciro byihariye aho duhura n'urubyiruko ibyiciro byihariye aho duhura n'abagore ndetse no muri gahunda turimo yo guhugura abayobozi bibanze batowe ndetse n'abavuga ari kumvikana mu midugudu turi kubahugura ku mikoreshereze y'ubutaka ndetse n'igishushanyo mbonera nabyo birimo birakorwa
mu midugudu n'utugari kugira ngo abaturage bacu barusheho gusobanukirwa igishushanyo mbonera ariko duhereye ku mukozi ndetse n'umuturage watowe n'abaturage kugira ngo ababere umuyobozi no kuvuga ngo abakuru abagize komite nyobozi z'imidugudu ba executive utugari njyanama z'utugari n'iz'imidugudu n'imirenge bari guhugurwa noneho aho bari guhugurwa ku gishushanyo mbonera n'imikoreshereze y'ubutaka n'ubu butumwa buratangwa aho twizeye ko ubu butumwa twatangiye gutanga mu minsi yashize burimo bugenda bugera kuri benshi kandi no mu gihe cya Gicurasi na Kamena nabwo ubutumwa bwaratanzwe mu by'ukuri hari byagiye biba ndetse nabyo byagiye bitanga ubutumwa nubwo byagiye bitugiraho ingaruka tukagira abantu tubura mu gihe cyashize tukagira abantu cyangwa se ibintu tubura mu gihe cyashize hari abo twabwiraga ngo mwimuke hari urugero njya ntanga rw'abantu umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge yagiye gusura kuri Mpazi arababwira ati nyamuneka imvura irimo iraba nyinshi murabona ko ruhurura ya Mpazi mwamaze kuyigeramo neza mwimuke bamwe barinangira ku munsi wa mbere ariko abandi baragenda ku munsi wa kabiri asubirayo kuko kwigisha nyine ni uguhozaho naho baragenda uwo munsi wa kabiri haguye imvura abagarutse baje kureba inzu zabo basanze zitagihari zagiye ngaho mutekereze rero iyo baza kuba barimo twari kubura n'ubuzima bwabo ndetse n'ibyabo so rero iyo imvura nyinshi ziguye ngira ngo mujya mubibona tugatanga ubutumwa dukangurira abantu kutagana mu bice bikunze kuberamo imyuzure mu mujyi wa Kigali hari ababirengaho bagiye babirengaho ugasanga umuntu agiyemo tukamubona nyuma y'iminsi ibiri yatakaje ubuzima hari ibice bimwe na bimwe bizwi ko biba bishobora kuba byariduka tugomba gushyiramo ingufu tukubaka imikingo ndetse tukahatera n'ibiti abantu iyo batabyubahirije ngo mu gihe cy'imvura nako mbere y'uko imvura igwa tubashe kuharinda iyo imvura iguye ari nyinshi bidutera ibibazo muri iki gihe rero turasaba abaturage nk'uko twagiye tubageraho mu kubabarura bariyezi ko bakwimuka mbere y'uko imvura y'umuhindo igera Dr. ni mu bantu bakunda gutembera cyane n'amaguru kuko nkunda kugenda n'amaguru cyane buriya njye nitwa mpabwa n'amaguru njye twajyanye ibenge n'amaguru niko abantu twajyanye ibengira hari abantu ubona wamugana ukabona batuye ahantu wamugani hateye ubwoba cyane nk'hara za gisozi ngaho ngaho za gatsata hejuru hariya batuye no kuri ruhurura nawe iyo ubonye imvura iri kugavuga ati abantu baraza kuramuka nibyo koko umujyi wa Kigali uri kuba abantu manegeka ariko abaturage ntibafite aho berekeza umujyi wa Kigali uhe urayikizere iki aba baturage ko ugomba kubungabunga aho bagomba kwimukira nyine nge ntago nemera ko badafite aho berekeza kuko aho werekeza wahabona igihe urimo wumva ko urimo urokora ubuzima bwawe biravuna ariko birashoboka nge nemera ko bivuna ariko bishoboka kuko iki ni igihe cyiza cyo kwitegura bigakorwa umuntu ku bushake bwe kumva ko arimo arokora ubuzima bwe nabe kuko igihe cy'imvura nikijya kugera ntago tuzamwemerera ubwo ni ukuvuga ngo igihe cy'ubushake bwe kizaba cyanze ariko nanone ntago waba uhagarariye abaturage uri umuyobozi wabo ngo wemere kubura abaturage icyo gihe hari izindi ngufu ushobora gukoresha kugira ngo wa muturage ahave kuko igikomeye cyane buriya ndakigarukaho n'ubuzima warutanze urugero rwo muri Gisozi iyo urebye hano muri Musezero inyuma ya Dove Hotel ntabwo ari muri Musezero ari muri Ruhango nako muri Ruhango hari inyuma ya Dove Hotel iyo urebye uburyo abantu batondagiye uriya musozi mpamya neza ko nta muntu ushobora kuhagenda n'amaguru ari mataha bimusaba ko byanze bikunze akamba kuko imiterere yaho ngira ngo iragaragara niyo waba uri hakurya mu gatsata ukareba hakurya urabibona imiterere yaho ni kimwe no muri Nyamugari
hejuru y'igice kitwa ngo ni kiderenga hano muri Bugatsata mu kagari ka Nyamugari hejuru y'umugezi wa Yanze yego naho iyo urebye imiterere yaho mu byukuri ni hahanda umuntu atura mwahurira Nyabugogo wambaza ngo waramutse akubwira ngo naramutse kandi kuko aba yaramutse aha rero niho dukwiye ku dukwiye kubyumva twumva ko ubu butumwa butangwa ari mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abanyagihugu ari mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abaturage kuko igikomeye cyane ari ubuzima nicyo gishoro gikomeye ubundi bindi ibintu nibishaka umuntu arashakisha akaba yarakora ubuzima bwe ariko akajya gushakisha hirya no hino hari ubutumwa rero bagiye batwandikira Latifa na Mahayi ubutumwa bagiye batwandikira kuramo ibibazo kugira ngo abaturage bataza kugira ngo twabatengukiye twaje kugarira ijambo uyu munsi ni uwabo uyu munsi ni uwabo kwari batubwira n'abanyamakuru n'abanyamakuru tugira wenda bari kokereza byacitse byacitse twe ni impamvu tuba twatumiye kugira ngo oya ntabyacitse ntabyacitse ubundi ikiba cyabayeho nuko iyo habayeho ikintu nk'icyo ngicyo umuturage abifata ukwe iyo rero ufashe uruhande rumwe rw'umuturage nufate uruhande rw'umuyobozi uba ubogamye ari nayo mpamvu twamye tugusakisha kugira ngo natwe tubereke ko ubutumwa baduhaye twabuhagejeje kuko iyo wumvise uruhande rwabo wumva ko kubarenganye wumva bagiye gupfa ariko mu bibazo n'ubundi babaza uraza kuza kubidusubiza kugira ngo nabo bavuge ko tutabaniganye ijambo cyangwa se nabo tutabaniganye ijambo hari n'igihe avuga ngo umuyobozi ngo kumubona ngo biragora ngo ubone ngo urumva ngo ntago twagerayo uya ati mwaramutse ati umumbarize icyo bateganya gukora ku kijyanye no kurwanya akajagari nk'ubu hano nduba mu kagari ka Shango ati naraye ntembereyemo nitegereza uburyo inzu zirimo kubakwa ndumirwa izigeze mu madirishya izo bamaze gusakara ni nyinshi none ikibazo nabonyemo hari abaturage batagikora bakirirwa bareba uwabumbye itafari noneho iyo habonye ni ihame ko bagomba kumuha agapfukamunwa yakumva gitifu na komite y'umudugudu bahawe agatubutse kandi we ayo yahawe yaramaze igikurikiraho ni uguhamagara ku karere bakabaza ngo bakaza bagahumbya umuturage ati mbona bidahawe umurongo dushobora kuzabona abaturage basubiranamo ikintu cya mbere cyo dukangurira abaturage ni uko utaye umutungo wabo bajya kubaka mu buryo badafitemo uruhushya impushya ziratangwa ahagenewe kubakwa impushya ziratangwa turakangurira abaturage gusaba uruhushya rwo kubaka no kwirinda kubaka mu kajagari icyo ni kimwe umuntu akumva yuko ubundi inzu yubatswe mu kajagari ikurwaho ntawe ukwiye kumva ko yarenganijwe mu gihe akuriweho inzu yubatswe mu kajagari cyangwa se akuriweho inzu yubatswe inyuranyije n'ibyo yemerewe ikindi cya kabiri ni uko uyu muturage icyo tumukeneyeho ni ukuduha amakuru mu by'ukuri dufite abagenzuzi hirya no hino dufite inzego zitandukanye dukorana nazo ku rwego rw'umudugudu tugira komite nyobozi y'umudugudu ndetse tugira n'abari muri njyanama y'umudugudu tugira inama njyanama y'akagari tukagira n'abakozi ku kagari umunyamabanga nshingwabikorwa ndetse n'uriya wundi bakorana umwungirije tukagira ndetse na strictire y'izindi nzego zitwunganira z'umutekano mu by'ukuri ikiba gikenewe cyane ni amakuru ariko mu bukangurambaga dukora tukangurira abaturage kwirinda kwijandika mu myubakire y'akajagari naho uwabigizemo uruhare ubwo ni ukuvuga ngo bayateshutse ku nshingano ndetse nagira ngo nanamusabe yumve ko iyo umuntu ari mu nshingano aba afitanye igihango n'igihugu yego iyo uteshutse ku nshingano ukareberera ikibi mu by'ukuri uba uri muhemukira igihugu kuko iyo ndebye amafaranga arimo agenda mu kuvugurura imiturire y'akajagari yagiye yubakwa ni amafaranga menshi cyane noneho iyo urebye nk'amafaranga y'umuturage rimwe na rimwe aba yishya kuya kugira ngo abone akajya gufata miliyoni 6-7 akazishyira ku nzu y'akajagari ejo igakurwaho mu by'ukuri abateje igihombo kinini igihugu n'umuryango aha rero abaturage b'umujyi wa Kigali bakwiye gufata iya mbere mu gutanga amakuru kubaka utujagari kugira ngo
utwo dukurweho ariko nanone nabantu babitinye abantu babitinye noneho ahubwo basigare batugayira yenda kuba tutihutisha service kuko nabyo byagiye bivugwa mu gihe cyatandukanye aho abantu bavuga ngo kubona impushya zo kubaka biratinda kubona impushya zo kubaka ikibazo yarasubije munsi kubona impushya zo kubaka mu mujyi wa Kigali ngo ntituzibona ariko wajya gusanga ugasanga umuntu arimo arimo aragusaba uruhushya rwo kubaka inzu yo guturamo mu gice cyagenewe ubuhinzi ntibishoboka yego ubu dufite ikibazo cy'abantu bitwa ko bagiye bagura ubutaka ndetse bakabugura n'abatabutunze aho abantu bototeye ubutaka bwa leta bugizwe n'amashyamba ndetse n'ibice byagendewe ubuhinzi ugasanga umuntu yarabwototeye akagenda butangaho ibibanza abantu bakubaka mu tujagari atari ubwe uyu munsi ari uko nagarukiye ku gisozi uyu munsi ugasanga abantu urimo urabakura mu butaka kubera ko hahanamye ariko ugasanga nta n'ibyangombwa by'ubutaka ahubwo amakorana kugera ku butaka bwari ubwa leta kandi wajya kureba ugasanga byagiye bikorwa n'abantu bamwe na bamwe ku manywa y'ihangu habona aha rero niho dusaba n'abaturage gutanga amakuru y'ibyo binaho byagiye biba kugira ngo n'ubutaka bwa leta abantu bagiye bototera bube bwagaruzwa Latifa uretse kwibaza reka manze mbaze Dr. ari ikibazo akomojeho n'ubundi umuturage yatubaje arabaza ati mubaze impamvu n'ubi byangombwa byo kubaka bamwe babibona byihuse abandi bigatinda cyane kandi bigaragara ko nta makosa yakozwe mu bishushanyo ngo wenda basabwe gusubiramo ku buryo umwe akibona mu minsi 10 undi akakibona mu minsi 32 gutyo rwose gusubize nibikunda amabwiriza ateganya iminsi 21 ku cyangombwa gishya uyu ni umwenjeniyeri reka nkimusubize hari dufite iteka rya minisitiri rigena uburyo impushya zo kubakwa zitangwa impushya zitangwa ni impushya zifite amazina bitewe n'icyo umuntu agiye gukora ku buryo bushya zigera kuri 16 ariko zose zizwi nyine nk'uruhushya rwo kubaka uruhushya rwo gusana uruhushya rwo kuvugurura gusana bidahindura imiterere y'inyubako byose abantu bazi ko ari impushya zo kubaka ariko iyo urebye ibiba bisabwa ntabwo biba bingana ndetse niyo umuntu asaba uruhushya rwo kubaka inzu yo guturamo itageretse si kimwe n'usaba uruhushya rwo kubaka inzu igeretse rimwe cyangwa se inzu igeretse kabiri ndetse nta nubwo ari kimwe n'iyo umuntu asaba inzu yo kubaka inzu y'ubucuruzi igeretse inshuro 20 bishatse kuvuga ngo uko inzu irushaho kuba igeretse uko inzu iherereye ahantu hahanamye uko inzu iherereye ahantu ku nkuka z'igishanga kirenga wa mukandara w'igishanga kuko hari aho dufite hagenewe guturwa urenze za metero 20 z'umukandara w'igishanga ibyo byose bisaba inyigo zitandukanye ndetse izo nyigo iyo zimaze gushyikirizwa ishami ryacu ritanga impushya zo kubaka zinigwa no mu bihe bitandukanye ndetse bisaba n'ubumenyi butandukanye ari wa mwanya ni ukuvuga ngo ubu ngubu umuntu ashobora gusaba uruhushya rwo gusana urukuta rw'inzu yo guturamo akaba ashobora kuba yarubona mu minsi 7 mu minsi 8 mu minsi 15 kuko icyo twiha icyo nuko urwo ruhushya rutarenza iminsi 15 ariko rimwe na rimwe bigaterwa n'imishinga b'abakozi bamaze bafite yo muri iyo kategori cyangwa se muri icyo cyiciro ndetse n'uburyo bari bugende bayikurikiranya ariko tugira n'umushinga wo kubaka inzu igeretse 12 aho hari inyigo abantu bagomba gusesengura niba ari inyigo y'imiterere y'ubutaka icyo twita geotechnical tests test aba yarakozwe kugira ngo urebe ya nyubako ubutaka igiye kuzaterekwaho hari inyigo y'isuzuma ngaruka ku bidukikije ndetse n'icyo iyo izo ngaruka zishobora kugira ku miterere y'abantu batuye aho ngaho noneho umuntu akanareba noneho na ya nyigo y'igikango ibyo bita structural
study uko yanyuba kugenda izamuka bwa buremere no kuvuga ngo hari icyo butegeka mu nyigo ndetse no mu myubakire kugira ngo yanyuba koko izabe yubatse ikomeye ariko nanone hari nibindi birebwa iyo nziherereye hehe ituranye nihe mishinga parking yabizinjiramo gute bazagira imodoka zingahe zizajya zisohoka gute ese uwo mushinga ugiye gushyirwaho hirya yaho indi mishinga bituranye imeze gute yo izakira imodoka zingahe imihanda iri muri ako gace nuvuga ngo ibyo ngibyo bisaba umwanya munini bigasaba ubushishozi muri ubwo bushishozi dushobora no kugira n'inzego zimwe na zimwe tunashaka kugira ngo baze twicarane kuri wa mushinga turebeho bivuze ngo mwikoze ikosa ryo gutanga icyangombwa mudareba ibyo bintu byose wa munakazamura yanzu bikazagaraga ko mutakoze ubushishozi namwe byazagaragara none se nk'uyu mwenjeneri umubajije kugira ngo uwo mushinga ubashe kuba wategura bimusaba amezi arenga 8-10 proje kugira ngo irangire kugira ngo ategure wa mushinga nazanyigwa bazifite asaba urushya rwo kubaka noneho uwo yabitanga akumva ko mu munsi umwe bahita bamwemerera ahita abona uruhushya kandi namwe musubira wa mushinga mukawiga urawiga rimwe na rimwe muri bya bindi muri ya gukora yanyigo hari n'igihe hari ibyo abatitayeho cyangwa se hari ibyo yirengagiza nkana abizi ku buryo ushobora gusanga byazagira ingaruka ku yindi mishinga irangaho wa mukozi rero utanga urushya rwo kubaka niwe ugomba kwitaho kureba ndetse byaba na ngombwa nyine bitageze bituzuye akabimusubirishamo twebwe rero tugira amahirwe yo gutumira abantu nkamwe buryo umunyamakuru ukora ibiganiro burya nta matiku agira kuko tubwimbe bagira amatiku twatumiye umuvunyi ahangaha agenda atubwira dutumira minijisite agenda atubwira nawe turagutumiye ugiye tubwira kuko n'uyu muturage wabajije ikibazo aradukurikira ariko nanjye mbashije kubyumva nta kuntu yabariza umushinga w'amezi 8 agiye kuba perezida ngo yake icyangombwa utanga icyangombwa akakimuha mu minsi 15 nuko nayo ngo byakamutwe cya gihe cyose kugira ngo avuge ati n'imodoka ni iyo aba cyangwa se n'ibyangiza ikirere biri ahangaha n'uzatera ivaza zayitera hehe ni ukuvuga ngo nubwo iteka rya minisitiri rigena ko urwo ruhushya rwo kubaka rutangwa mu gihe kitarenze iminsi 30 ariko natwe tukajyaho tukareba dugendeye ku mishinga imitere yawo kuko dufite icyo twita risk based category y'imishinga twavuga ngo uyu mushinga uyu n'uyu byibura ujya udutwara iminsi 7 utwara iminsi 20 hari imishinga idusaba ko dukorana n'izindi nzego zitandukanye ibigo bya leta Rwanda Housing Authority Ministry of Infrastructure ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ibidukikije kubera imishinga iherereye ubwo bisaba yuko no mu gihe runaka dusaba ngo mutwohereze umukozi twicarane kuri uyu mushinga kugira ngo wa mushinga uzaza usubiza ikibazo igihugu gifite ariko nanone wa mushinga utabangamiye indi mishinga iteganyijwe aho ngaho kuko hari igihe umuntu atekereza inyubako ariko ntategeze ko abazakoresha ya nyubako ya nyubako uri butereke hari abantu bicara mu nyubako ugasanga umuntu bimusaba ko acana amatara umunsi wose ntihabona bitewe n'icyerekezo yahaye ya nyubako hari abantu bicara mu nzu imvura yagwa akanyagira kubera uburyo yashyizemo ya nyubako ibyo rero twe turabireba kuko niba tushaka guteza imbere ibigendanye no kubaka inzu zitanga ubuzima ndetse zitabangamira n'ibidukikije green building tugomba kureba ngo inyubako iremera natural ventilation kumwe abantu bashobora kubona umwuka natirere urumuri rukinjira mu nyubako arwizuba atari rw'amatara urumuri rukinjira mu nyubako inyubako igakoreshwa neza kuko buriya abahanga bavuga ko aho dukorera niho tumara igihe kinini amasaha hafi 12 kumara ayo masaha uri gukubitwa n'amatara nta muyaga washyizemo climatizeri kandi warashoboraga kuriyanta inyubako neza ugatera ibiti ugasiga ahatera ibiti ibiti bikazamuka bikajya bihuha akayaguka kumva wicaye mu nyubako ugakora utekanye ibyo rero tujya tunabiharira n'abantu aho usanga umuntu ashaka kubaka inzu master plan irateganya yuko
inyubako uyitereka kuso butarenze 60% by'ubuso bw'icyo kibanza kugira ngo 20 uzahatera ibiti ariko umuntu ugasanga ntashaka gutera ibiti hose yahubatse kandi igiti kimwe hari cyo kivuze mu gutanga ubuzima kubazakoresha iyo nyubako ibi rero nibyo turushaho kugenda tu nasobanurira n'abahanga mu guhanga inyubako abashitekite ndetse n'abayenjeniyeri ndetse n'abakora ubugenzuzi bakabireba hari ikintu wigeze kuvuga ntagaciye mu jambo hari ikintu wigeze kuvuga kijyanye n'ubutaka bwa leta kuba hari abantu babwigabiza bakabutanga akaba n'ababugurisha kandi atari ubwabo ubutaka bwa leta ubundi burebererwa nande ubutaka bwa leta burebererwa na ministeri ifite ubutaka mu nshingano ministeri y'ibidukikije ariko umujyi wa Kigali nawo ufite uburenganzira bwo gutunga ubutaka ubu ngubu ibigo bya leta bikoresha ubutaka bwa leta byagiye bitanga amakuru kugira ngo ubutaka bwa leta bubashe kuba bwandikwa ariko mu mateka dufite abantu benshi bagiye bototera ubutaka bwa leta hakenewe uko nayo makuru atangwa kugira ngo ubutaka bwa leta bwo ngabo mbahoramo buri munsi kuko abaturage benshi bakunda kunyereka ati dore hari hari ubutaka bwa leta dore hari ubutaka bwa leta kuko ku gisozi aho ngaho nkubwira ahantu bita Indora ishiru Indora umuntu araje agura ubutaka maze agura ubutaka ashyiramo n'ishyamba rya leta ninge wirukanze mu muri iryo shyamba none amaze ateramo na Burundi mu ishyamba rya leta rwagati dugudu urahari murenge urahari akagari karahari ninge wabigenye ndavuga ati ntugapfe ntugaki nuvuga ngo ubutaka bwa leta bwinshi burahari mu mujyi wa Kigali gujyanye muri Gasabo nakubwira ati dore ingu yubatse mu butaka bwa leta ese nurero hari mugira kugira ngo ubwo butaka bwa leta bugaruke cyane cyane kuba bwarafashe abantu bakomeye so nuvuga ngo icyambere na no kubona ayo makuru iyo amakuru abonetse dufite za komite z'ubutaka ku rwego rw'akagari ndetse no ku rwego rw'imirenge babikoraho raporo hanyuma ubwo butaka bukaba bwagaruzwa abari babutunze cyangwa se hari n'ababukoresha batabutunze icyo bikaba bwagaruzwa bukandikwa kuri leta tugarutse kuri kuri insanganyamatsiko twariho yo kwimura cyangwa se kubwira abantu ngo bimuke mu rwego rwo kwirinda ibiza bikomoka ku mvura bishobora kuba mu gihe kiri imbere mu by'ukuri ubu butumwa ni ubutumwa buri wese akwiye kumva kandi agakangurira na mugenzi we kugira ngo adashobora kuba yamubura mu gihe kiri imbere ndetse turanakangurira n'abaturage bamwe bafite inzu zidakomeye cyangwa se batuye ahantu hari imikingo ishobora nayo kuba yariduka ko igihe ari ikindi iki kugira ngo babe bakubakira iyo mikingo bazirika ibisenge by'inyubako inkuta z'inyubako zidateye ibishahuro n'ibipande babitere kugira ngo barinde ko inkuta zishobora kunywa amazi mu gihe cy'imvura bityo inzu ikaba yagwa ndetse n'inzu batuyemo bazisuzume bazikorere twa dututi dufata umusingi neza mu rwego rwo kwirinda ko amazi yakwinjira mu musingi w'inyubako bityo inyubako ikaba yagwa ikindi nanone ni ukumenya aho bagiye bacukura ibyobo by'amazi nabyo bakabyitaho bakabyubakira mu rwego rwo kwirinda ko ibyo byobo byaba intandaro nabyo yo kuba hari ubutaka bwariduka tubakangurira nanone gushyira ingufu mu kwegera za banki mu gusaba kugura ibigega kugira ngo ubone amafaranga bagura ibigega byibura umuntu abashe gufata nka 30% y'amazi aturuka ku gisenge ndetse tugire n'umuco wo gukoresha ayo mazi mu rwego nanone rwo kwirinda za fakture zijya zigendera ku mazi dukoresha mu gukora amasuku ndetse no kuvomera twa turima tw'igikoni tugiye dufite mu rugo ibi rero muri iki gihe ni ngombwa ko bikorwa hakiri kare mu rwego rwo kwirinda ko igihe cy'imvura nitukinjiramo bishobora kuba byatugiraho ingaruka ikindi ni inshingano za buri muturage w'umujyi wa Kigali gutanga amakuru ndetse no kugira uruhare
mu gusibura imiferege y'amazi yazibye kuko dufite imihanda yubatse hano muri uyu mujyi aho usanga hari imiferege iba yarazibye cyane cyane imiferege dufite tuba twarapfundikiye kugira ngo inafashe ibinzira z'abanyamaguru ugasanga hari abantu bagiye bajugunyamo imyanda noneho imvura yagwa y'amazi aho guca muri wa muferege wagenwe ahubwo igaca mu muhanda rimwe na rimwe ugasanga hari ibice by'umuhanda twageze birimo imyuzure yego ibyo ni kimwe na za ruhurura ziri hirya no hino muri za karitsiye ubwo turasaba abantu kuri za ruhurura zitubakiye ziteje ibibazo kuba bakwimuka bakazivaho ariko nanone kwirinda kuhagira kuhagira aho kujugunya yarara ry'imyanda aho usanga abantu bahajugunya ibishishwa by'ibirayi n'ibitoki bahase bakajugunya imyenda ishaje cyangwa ugasanga ibihuru byatemwe abantu baraje bajugunye mu muferege biriya bintu iyo imvura iguye amazi akamanuka ntabwo ashobora gukomeza ntabwo ahagarara ahubwo yishakira inzira iyo yishakiye inzira ashobora kugusanga no mu nzu iki rero ni igihe cyiza cyo kugira ngo dusibure izo nzira z'amazi ariko nanone tunibuka yuko imvura nigwa dukwiye kongera umubare w'ibiti kugira ngo bidufashe nabyo mu kurinda isuri no gufata ubutaka ndetse no guhumeka umwuka uradusubiza iki kibazo kuko ni umunyamakuru kitubajije mugenzi wacu wandika wo muri Hanga aragize ati mwaramutse vice mayor nadukuremo urujijo mubibaza uburyo abantu baba baturanye bamwe bakimurwa abandi bagasigara atanga urugendo rwa Nyakari bahariya ku Gisozi aho hari abantu begeranye aho ngaho basigaye aho ngaho ariko abandi bava aho ngaho ndakimusubiza kandi binamfashe kugira ngo n'abantu benshi babyumve hari ibice byo muri za Nyakari bana by'Imana muri Gisozi muri Gisozi ni muri Musezero ni muri Gisozi hose bigaragara ko hari amasoko y'amazi abantu bakwiye kuvamo ariko hari ibice nanone byegutse biri mu gice cyagenewe guturwamo hatari amazi ariko nk'uko nabisobanuye ntangira amanegeka ni ahantu ariko n'amanegeka ashobora kubiza kuko nk'iyo urebye aho ngaho ukareba muri za Kimisagara hari aho dufite ubuhaname buri hagati ya 30 na 50 iyo urebye Kanyinya ukareba mu bice bya Kigali ugasanga ni ahantu hagenewe guturwa ariko kugira ngo hature hari ubuhanga ugomba gukoresha mu kubaka ya nzu kugira ngo ibishobora guhangana n'imiterere yawo ariko ugasanga hari umuntu wahubatse inzu ikomeye nubwo ari mu gice cy'akajagari ariko hakaba haragenewe guturwa ariko iyo nzu ifite umusingi irakomeye noneho hari n'undi ufite inzu y'ibiti yahenga banaturanye ikibanza ku kindi ni ukuvuga ngo wa wundi baturanye ari mu manegeka kuko imvura nigwa inzu y'ibiti irahita inywa y'amazi inzu ihita imugwaho iture hasi uwo rero tumugira inama yo gukuraho iyo nzu noneho agasaba uburenganzira agakora n'inyigo akaba ashobora kuhashyira inzu ihangana n'imiterere yawo hano kugira ngo ugwenda nabamo kugira ngo baragusubije yitwa Savier wo muri Hanga bo hari ibibazo bindi twagiye twakira aho ngaho hirya no hino reba ibijyanye ni na hari uyati ibijyanye n'insanganyamatsiko uyati mwaramutse mutubariza abatuye ku muhanda munini hano ku Muhima ukuntu baduha uburenganzira tugakuraho ibibati tugashyiraho imbaho murakoze ibyo ngibyo byakwigana ubushishozi ariko ubundi numva harabayeho n'ubukererwa ubundi ntihakwiye kujya izo mbaho ntihakwiye kujyaho n'ibibati hano ni mu mujyi rwa yabivuze neza ariko ubwo hano ni ku itara neza cyane mu by'ukuri icyo namukangurira afite ubutaka ariko tujye tureba n'inyungu z'igihugu muri rusange ubutaka ni umutungo kamere w'imbaga y'abanyarwanda twese
wowe ubutunze usabwa kubukoresha icyo bwagenewe gukoresha mu byukuri yaratinze ibyo bibati yagakwiye kuba bikuraho n'inzu zitajyanye n'igishushanyo mbonera akabikuraho akubaka inzu igendanye n'igishushanyo mbonera idasaba kuyikingaho ibibaho n'ibibati ngira ngo bijyanane nawe na kwa guhabwa bwa burenganzira ibyo birumvikana nta wasabye uruhushya rwo kubaka ngo ntaruhabwe igihe ibyo uri gusaba bihuye n'ibiteganywa n'igishushanyo mbonera kandi ufite na gahunda y'ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga isobanutse mu byukuri ku Muhima muri gice cyegereye gice cyihariye bari no gukora imihanda myiza cyane rwose mu byukuri ntabwo umuntu yagakwiye kubasaba gukuraho ibibati ngo ashyireho imbaho ahubwo yakabaye yubaka yagakwiye kubakuraho ya nyubako ishaje itagendanye n'igishushanyo mbonera bya bibati bishaje noneho akazamura inyubako igendanye n'uko igishushanyo mbonera giteganya aho ngaho ikijyanye nuko hari abantu batuye ahantu ariko badafite batagifite ubushobozi bwo kuhatura buriya rero ikibazo ntabwo ari ubushobozi ikibazo ntabwo ari ubushobozi kandi ndabisubiramo ntabwo ukwiye kwizirika ku butaka udafite ubushobozi none mubeshye ubutaka ni ubw'abanyarwanda twese ntukwiye kwizirika ku butaka udafite ubushobozi ahubwo ubutaka udafite ubushobozi bwakagukwiye guha ubushobozi bwo kubona ubutaka ufite ubushobozi ndetse ukanakoresha ubwo bushobozi kuko hari ukuntu umuntu nk'uko bivuze ngo umwe afite ubushobozi bwo kubaka umusingi ukomeye undi nawe ari muri kiramujyanye kandi baraturanye noneho hari igihe usanga wa muntu avuga ati twanabiganiriyeho mu saha ya mbere umuntu akavuga ati ubu butaka ni gakondo naburazwe na data na sokuru rwose ariko ugasanga ahantu isi igeze aracyafite ubushobozi bw'amabati n'imbaho ariko ahantu isi igeze ni ku itara tugeze kuri buroksima cyangwa amatafari ahiye noneho ukavuga uti barimo baramvana ahantu iwacu ufitiye n'ibyangombwa ahangu nuko nta bushobozi mfite abaturage b'umujyi barasirimutse ntawe ukizirika ku mateka abaturage b'uyu mujyi barasirimutse bazi yuko gutunga ubutaka ubutunze imari ishobora kugufasha kubona ubutaka unabyaza umusaruro ahubwo umuntu ukizirika kuri ubwo butaka rimwe na rimwe ugasanga ari no muri spekulasiyo apandisha ashaka guhenda ngo agire hari igihe ashiduka bwa butaka bugeze igihe bukaba bwanamuhombera ahubwo uwo baturanye mbere wabugurishije akajya ahandi yarubatse akarushaho gutera imbere kuko nongere mbigarukeho umutungo w'ubutaka n'umutungo wacu twese yego buriya ngira uburenganzira ku butaka bwawe hari ubutaka nanjye nkagira uburenganzira ku butaka kuko ubutaka bwanjye ni ubw'igihugu yego mfite inshingano ebyiri zikomeye inshingano yo kubutunga n'inshingano yo kubukoresha yego kubutunga ni uko ngomba gutunga ibyangombwa byawe kuko butaka ntafitiye ibyangombwa ntabwo barubwawe icya kabiri inshingano yo kubukoresha ndayifite kuko ntabukoresheje amategeko agenda ko nshobora no kubwamburwa bwawe yego ariko nge ngomba kubukoresha icyo bwagenewe gukoreshwa kuko leta ireberera abaturage bose n'igene cy'ubutaka bwagenewe gukoreshwa ndetse igatanga n'impushya zo gukoresha ubwo butaka uruhushya rwo gukoresha ubutaka rukaba rusabwa n'utunze ubwo butaka byemewe n'amategeko nta kutunga ubutaka bitemewe n'amategeko ahubwo hari abakoresha ubutaka yenda batabutunze ariko burya iyo utunze ubutaka uba ubutunze nyine nta kuvuga ngo byemewe n'amategeko cyangwa ntibyemewe n'amategeko ni ukuvuga ngo utunze ubutaka ni ukuba ufite ibyangombwa byawe yego ndagira ngo nkureho urujijo ejo umuntu atazavuga ngo ntunze ubutaka mu buryo butemewe n'amategeko ushobora kuba ukoresha ubutaka ariko utabutunze yego yego iyo ubukoresha utabutunze ni ukuvuga ko hari undi ubutunze ubutunze niwe nyirabwo uri umukozi usanzwe wowe urimo urakoresha ubutaka ni ukuvuga ngo ushobora kubutizwa ushobora kuba ntunze ubutaka nkabugutiza byitwa ko mba ugukodesheje ukaba ushobora kubwubakaho ukawubyaza umusaruro mu gihe runaka ariko nanjye bwa butaka nubwo mbutunze mbutunze mbukodesha na leta kuko ubutaka ni ubwa leta ni ubw'imbaga y'abanyarwanda bose wowe utunze bwa burenganzira bwo kubutunga no kubukoresha ubwo rero uburenganzira bwo kubukoresha ushobora kubutiza undi muntu
mu buryo amategeko abiteganya urugero ufite nk'umurima ubutaka bwawe ni umurima naho guhinga ariko we ntuhinga ugatanga bwa butaka bwawe umuntu runaka akabuhingamo akavanamo n'umusaruro kimwe n'ubushobora kuntiza aho nubaka ibiraro nkororeraho mu gihe gitoya nta kibazo yewe n'umuntu ashobora kugutiza ubutaka wubakaho n'inzu y'ubucuruzi igeretse kanga ikingenzi nuko abugutiza muri cyagihe yego abufite nyine nk'ubutaka bwe akodesha na leta noneho ibyo ngibyo mukora nabyo bikaba ari ibintu byubahirije amategeko hano hari akandi kabazo keza ese mwaramutse mbariza kubaka umukingo nabyo bisabirwa uruhushya rega umukingo nawe usabe ukorerwa inyigo yego ukorerwa inyigo ariko turakangurira abaturage kwegera umurenge twashyize abakozi ku mirenge pe kugira ngo babafashe bimwe abantu bavuga ngo gusaba ibati ngo gusaba guhindura ibati ngo gusaba guhindura urugi kubaka uruzitiro kubaka uwo mukingo mu bice byagenewe guturwamo nibegera umurenge uriho abakozi babiri hari na hari batatu bakora muri izo serivisi kugira ngo serivisi zirusheho kwihuta noneho uyu ngore agira ati yari Nyabisindu aratubwira ati Nyabisindu muzahagera arongera avuga ati mutubwire uduce tuzimurwamo abantu cyane mu mujyi wa Kigali uduce tumurwamo abantu harimo ibice byo mu Gatsata navuze mu bice byo mu Kidereka hejuru muri Nyamugari twavuze hano muri Ruhango na Musezero ubwo nani ni mu munsi ya Ntora nyina ya munsi ya Dove ndetse no mu bice bya by'Imana na Nyakamwe bavuze Nyakariba dufite ibice bitandukanye mu murenge wa Kigali dufite ibice bya Kimisagara no muri Kigali naho aho abaturage inzu zagiye zibarurwa muri Ngara Nyabikenke na Kinyaga muri Bumbogo hari ibice nabyo byabaruwe biri mu manga ahantu munsi ya za kariyeri basanga umuntu ari munsi ya kariyeri hari ahantu hatandukanye hari inzu za kera zishaje z'ibiti zimaze imyaka 40 n'ukabona inzu yarahengamye imwe navugaga yuko uyisohotsemo umusuza ngo waramutse avuga ngo naramutse kandi koko yaramutse koko mu by'ukuri izo nzu zagiye zibarurwa ba nyirazo twarabegereye turimo turabakangura kugira ngo bimuke hari uwigeze atubaza akongera ngo ni nejo yaravuze ati ntago ari iwanyu gusa ati na Sebeya nabo bagiye kubimura nabo bagende bitewe ubuntu ibiza byabo byo nino biranagaragara biteye n'ubwoba ariko nanone hari amakuru yari yabaye nanone yari yabanje bavuga bati mu giswari ngo hatuhamye ntaho tuzajya ntituzagenda iyo bigenda bite iyo abaturage nka kuriya bari kwerekwa ibibazo by'ahantu batuye n'ingaruka bashobora guhura nabyo mu gihe bahagumye ariko nanone bakanga bakinangira bakavuga ati muratuvana muratujyana hehe ese bigiye bishoboka yuko hari igihe ushobora gutwara ati faranga gatanu batazi ahantu bagiye kuko kuvana abantu hamwe ni kimwe n'indu bajyana exactly my point so reka ariko iyo Sebeya ntabwo iri muri Kigali ntabwo iri muri Kigali inside nyine dufite Nyabugogo tukagira yanze tugira gusa niko nabonye ikese yabariya nabo nayo iraduhangaye gusa ni ibintu byumvikana nta munyarwanda ukwiye gutura ahantu hashyira ubuzima bwe mu kaga ikindi nta nubwo ukwiye kwivana inshingano zawe ngo ujye kuzishyira kuri leta icyo leta iri kugufasha iri kukumvisha ko aho utuye hashyira ubuzima bwawe mu kaga kujya kubaza ngo ndajya he iki ni igihe ahubwo mu gihe uri kubikangurirwa ukwiye gukoresha ubwonko bwawe ugatekereza ndetse ndimurira he ko babivuze ndi mu muryango wanjye ni he kuko naho ngaho utuye sinzi niba ari leta yavuga ngo ujyayo rero uyu mwanya umujyi urawuzi igihugu urakizi bakweretse ko ahantu utuye hashyira ubuzima bwawe mu kaga kandi banagusobanuriye ibimenyetso by'ahashyira ubuzima bw'umuntu mu kaga numva udakwiye kugira ikibazo cyo kubaza ngo ndajya he cyangwa ngo utangire uvuge ngo muranjyana he kuko uri muri vana y'inshingano ahubwo wakabaye ufite inshingano zo kubaza urumva rero abagiye kubisubiza n'ubundi ahise asubizwa aravuga ati se abantu bimuwe muzi aho bagiye
kugeza ubu niko arabaje igisubiza ikibazo hanga nibakwiye kuba bajya ahasa naho bari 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 kuko aho ngaho turimo turabirwanya ni nayo mpamvu inzu yamanegeka iyo umuntu ayisohotsemo dusaba kwita ikurwaho ndi murashobora guhitaza kuhara ku gisozi byarabaye barayisenyaga igihe bakiraga itegeko ryo guhagarika abantu bahise bagaruka mu mazu yabo batangira kuryama umuyobozi w'umurenge n'ababiri baravuga ati reka reka baraza bavana nibwo umuntu azahamagaye hano mu kiganiro ati bari kudusenyera kandi babihagaritse urumva ikibazo aho kiba kiri katwita mu muturage umwe twumve bitiye nalo waramutse neza urinde uherereye he ndi mama yangu uherereye mu Gatenga yego mama yangu yego turakumva gabanya televiziyo yawe nitwa mama yangu uherereye mu Gatenga yego ni ari utubazo twinshi yitwa Dr. Mirari mpabwa n'amaguru ni umuyobozi w'umujyi wa Kigali wabaza nta kibazo gonyarutse ku bibazo byawe kaba gusubiza ntabwo tuba twabaye igisubizo ni yo mpamvu televiziyo igira gahunda yayo nuko bango babaduhaye isaha ntabwo dushobora kurenzera iri saha n'ubundi kaba gusubize Dr. Rakoze ngira ngo abakurikiye BTN nagira ngo mbasabe kumva ibintu bitatu byabayeho uyu mujyi kimwe n'ahandi mu gihugu abaturage bari batuye ndetse abantu bagakoresha ubutaka uko bishakiye cyane cyane ko igikorwa cyakorwaga cyane cyari ubuhinzi n'ubworozi ariko hari ibintu bitatu byabayeho hari ukuba ubutaka bugomba kugira igishushanyo mbonera cyo ni kimwe yego icyo gishushanyo mbonera kikagendana n'iterambere ry'ubukungu hari ikindi kintu cya kabiri cyitwa ubwiyongere bw'abaturage nabyo ubwiyongere bw'abaturage bushyira ingufu mu gukoresha umutungo kamere w'ubutaka utiyongera kuko uyu munsi dufite miliyoni imwe n'ibihumbi 750 barenga iyo urebye mu myaka icumi ishize muri 2012 ibaruro rusange ry'abaturage n'imiturire ryagaragaza ko umujyi wa Kigali utuwe na
miliyoni imwe n'ibihumbi ijana na mirongo itatu na wareba mu myaka icumi yari yabanje umujyi wa Kigali wari uri mu baturage bagera ku 1600 uko kwiyongera kw'abaturage ni nako bakeneye aho gutura niko bakenera no gukorera gukora transport urujya n'uruza niko bakenera aho gukorera bityo nta handi bigomba kujya ni ku butaka yego budakura ari nabyo byanatumye abantu benshi barototeye imisozi bakototera n'ibishanga uko bubaka niko bigabanya amazi yinjira mu butaka infiltration ndetse ni nako bigabanya intege z'ubutaka bwo kugumana amazi ari mu binogo ibyo byose bikanagendana noneho n'ikindi kintu gikomeye ku isi kitwa imihindagurikire y'ikirere ari nayo mpamvu ahantu uyu munsi hashobora kuba hatari mu manegeka ariko ejo hakaba mu manegeka yego ubwo ngira ngo ndimo ndasubiza ikibazo cy'uyu mubyeyi hari igihe umuntu ashobora kuba yaratuye muri Gatenga mu myaka 20 ishize ahafite ubutaka wa hegitari ahakorera ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi uyu munsi yamaze gukatamo ibibanza ntabwo amazi akinjiramo ndetse by'umwihariko Gatenga yo iranazwi kuko tuyifite muri gahunda yo kuvugurura ituwe mu buryo bw'akajagari ariko hari ibindi bice byagiye bitunganywa mu buryo buboneye hagashyirwamo imihanda ariko nabyo uko abantu bubaka bikagabanya infiltration cyangwa se kwinjira kw'amazi mu butaka ibyo rero biranazwi ko amazi adatemba agana ruguru agana hepfo bishatse kuvuga ngo ashobora kuba atemba agana hafi y'aho utuye cyangwa se akaza n'aho utuye igisubizo ni uko akomeza kubakirwa akayoborwa neza ariko birashoboka ko aho ngaho utuye hagirwa amanegeka n'ibyo bikorwa wahashyize ndetse n'ibindi bikorwa bihaturiye bishobora gutuma igikomeye cyane ari ukwimura ubuzima bwawe ndetse no kubaka ubwo butaka mu buryo bukwiye buhangana n'imiterere yawo hano ari nabyo ngira ngo musubize ko abantu babwirwa kwimuka bafite ubutaka bwabo ibyangombwa ni ibyawo nta mushoramari bihabwa rwose ibyangombwa by'ubutaka nibye icyanasabwa ni ugukomeza kubyaza umusaruro ubutaka icyo ubwo butaka bwagenewe gukoreshwa niba harimo inzu y'amanegeka ariko haragenewe guturwa asaba uruhushya rwo kubaka inzu igenewe igihe niba haragenewe ubuhinzi arakora ubuhinzi niba haragenewe amashyamba aratera ibiti kuko dufite abantu bari kubaname burenga 30% mu bice by'amashyamba batemye amashyamba babakamo bakwiye kuvamo hakongera hagaterwa amashyamba hagashyirwaho imirwanyasuri ngira ngo murabizi uko uyu mujyi ugenda ukura n'uko abaturage biyongera tugenda tugira ahantu hatandukanye hagiye haboneka imyuzure kubera iyo mihindagurikire y'ikirere ndetse no kugabanuka kw'amazi yinjira mu butaka ngeka ko nigize ntumira nimbari Karimu mu mujyi wa Kigali mwereka ikibazo nk'iki mu mama bajije hari imihanda ikorwa ntibakurikire kwa kundi bayubakira ngo bageze nibura mu gishanga ibyo nabyo bisenyera abaturage bamugana ngo kuyi muturage arabivuze ku mujyi wa Kigali mu tebe byitabwaho iyo bititaweho haba hari uburangare bwa bakoze inyigo cyangwa se hari uburangare bw'abakoze imyubakire y'uwo muhanda cyangwa se hari uburangare bw'urwego rwubakisha uwo muhanda gukurikirana kugira ngo barwiyemeza mirimo bakore ibyo bagomba kuba bakora hari abaturage nabo bakiza ariko ntibikwiye ko igikorwa remezo gikorwa nkaho cyagiriye umumara abaturage ngo usange kirabonone hari abaturage batiza bagenzi babo bamugana ingorane kuko uyu mumara bibajije nanyi mitana byibuka ngira ngo nigize nkubwira ijabana ahantu nari kurundi bitaka hari umuhanda ushobora bishobora kuzaremera bigaca bwa butaka bw'abaturage cyane cyane ko ari rigore itubakiye ngo igere hepfo ku gishanga aho amazi agomba kugera abaturage rero batuye nabo bafite impunyi bavuga ati ubutaka bari kurunda aha ngaha ntibushobora kuzangiza
cyane cyane ko n'inzira abaturage banyuramo bajya kuvoma ifunze hejuru akaba ari umukingo aho ushobora kuriduka ushobora kurimara ukariduka none w'abaturage batuye hepfo bakajya mu manegeka batagomba kujya mu manegeka mu by'ukuri ikiba gikeneye ni amakuru kugira ngo ibyo aho biri kuba birwanywe yego ariko tunakangurana n'abaturage kuba batakora ibintu nk'ibyo ngibyo katwitabe ndi muturage umwe twumve bitiye nalo alo gabanya televiziyo yawe gabanya televiziyo yego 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 ndashaka kubaza umuyobozi ni minota yatujyanye nyarutsa yego ndashaka mu mari z'umuyobozi w'umujyi murabizi ko hari amazu y'imyarukarama mu gice cyo haruguru hasigari igice cyo hepfo yego icyo gice cyo hepfo rero umunsi umwe twagiye kumva twumva abantu baraje ngo ni ugusenya bukeye barahindura ngo ni ukujya guha abantu amazi ubwo njyewe nari mfashije umutungo uwo mutungo nari mfite nari naragurishijeho akantu gatoya yego noneho ahandi hahari icyo akora barabwira ngo ubutaka bwanjye ni butoya ngo ntabwo bubajya kubwira nyarutsa nyarutsa iminota yatujyanye irasa ku ntego noneho basabye kuko njyewe nahitamo guhari uwo nagurishije cyangwa uwo ntakamarira njyewe ko uwo nagurishije kuko yari umukecuru mpitamo ko namuharira bakajya kumubereza iyo nzu bahari ejegitifu w'umurenge n'umuyobozi w'umudugudu yego barabwira ngo njye kwa noteri ngo nandike kibazo yacyumvise ndabona ni minota ariko baduhaye iri hafi guducika kandi iki kibazo urumva ni ikibazo kirimo impapuro yego gisaba n'ubusesenguzi tekinike n'ubundi inzego zamwegereye yaba ari umurenge yazegera ndetse n'umukozi wa kare cyangwa se n'umujyi wabikurikiranaga bityo bakaba bagufasha kuko urumva ni ikibazo gisaba gusesengura izo mpapuro yego bakoresheje ni ikibazo gisaba gushishoza ubwo ngubwo kugira ngo ukemure ikibazo no kuburezi kuko njye nemera ko ibyo umuturage cyangwa se uwo ari we wese yakubwira guhamagaye ari ukuri ariko gusaba kugira ngo usesengure dogita dusoza nimugire ubutumwa mugenera abanyarwanda cyane cyane abaturage batuye umujyi wa Kigali kugira ngo tuze gukomeza kugendana neza mu iki gikorwa murimo cyo kwimura abaturage mu manegeka murakoze ejo rata mu by'ukuri amagara arasesekara ntayorwa ubuzima nicyo gishoro dufite gikomeye cyane kandi byaba bibabaje kubura bawe n'ibyawe waraburiwe ari nayo mpamvu umujyi wa Kigali dusaba abaturage batuye ahashyira ubuzima bwabo mu kaga bose gushakisha ubushobozi no kwimuka hakiri kare imvura y'umuhindo itaraza kuko iramutsije ngira ngo ntiyabimura ahubwo yabahitana yego reka rero tubashimire ikiganiro cyiza tugiranye ni umusanzu twese tuba dutanga ku gihugu cyacu Latifa hari icyo baza Dr. Berardis cyangwa dusezerere byose yabisobanuye kandi birumvikana icyo nkuyemo ni uko umuturage mbere y'uko n'ubundi arindirwa ubuzima bwe nawe ni inshingano zo kwirinda biragoye nk'uko yabivuze biratwara n'igihe kirekire no kubyumva bishobora kumutwara imbaraga zindi nyinshi ariko aho kugira ngo tuze gukoraho inkuru y'uko ubuzima bwawe bwaguye mu kaga twakorera ikiganiro kikuburira kugira ngo utazashyira ubuzima bwawe mu kaga ndagushimiye cyane rero ntabwo ari ubwa nyuma tuganiriye nawe ahubwo izi ni intangiriro zo kugira ngo yagenda uwanyu n'ikindi gihe tuzagukenera hari ikindi kibazo dufite tuzagusaba none ukiga mukaza ikijyanye n'imyubakire imihanda
ndetse na transport badutumye transport ariko transport tuyiye nayo ni ikindi kiganiro indi saha imihanda igiye itandukanye nayo ni iyindi saha ariko igihe muzatubonera akanya nayo tuzatuganira ku bijyanye n'ubwikorezi bw'abantu ndetse n'ibijyanye n'ikogaremezo ariko by'imihanda cyane mu mujyi wa Kigali na gahunda muzaba mufite reka rero ngushimire cyane mu izina rya BTN Jonathan wakoze mwese mwakurikiye ikiganiro mwakoze cyane kuba natwe ikiganiro BTN Morning Live naho ku munsi w'ejo ariko ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza kugira ibihe byiza.